Kubera icyo uri ikigoryi, mwana. Ase ubu ujya ubona iwanyu nari nzi kuri Ariko iwanyu buriya ntabwo ushobora kuba uvuka mu gace k'Induba, mwa. Induba? Eh, Induba. Iwanyu. Induba ni Cyane ubundi biri mu biki? Ntabwo nababwiye ngo mukorope. Kubera mabuja ndagaza. Ariko mabuja wa murabure. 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 Ko mabuja ujya ubona ukuntu nawe ari Amabuja. Umva nyine, mabuja. Mugire vuba vuba. Bikoze ubundi ntunze ubwoko ki? Kado kadogo, ariko nk'ubu ngubu mutajya mubigenza neza, muba mubyutse mu gitondo muhennye, ari njye namwe ninde ukwiye kuryama? None ubu ngubu ni sangahe? Baza uyu nguyu. Ubu ngubu ni sangahe? Niwe ndi kubaza. Ese mabuja, bwakeye? Ni sangahe? Nibyo mabuja arimo arakubaza, ni sangahe? Ndi kubaza wowe. Ni sangahe? We, ni sangahe? Ese ntabwo mbahemba? Bimeze bite? Mbega inzozi nari ndi kurota, ndi gutsinda ibitego by'umutwe gusa. Uzi ukuntu bigiye kugenda? Nyirukane. Umwe muri mwe aragenda. Uragenda. Wowe uragenda, Wa mbesire, uragenda. Yewe, ndi ikimbesire wa kicucu. Mabuja, reka Rwose ngende. ni umutwe rurajyamo. Bahemba amafaranga. N'ibyisi wajyawe ni amaso y'ibirayi bya Gisenyi, uruko gisa nk'inkoro wapfa warutwa. Mabuja, mwirukane. Iyi mbesire iri bugende. Mabuja, Ugiye kugenda. irukane inuro ingegera. Iyi mbesire yirukane, dore ukuntu kiba kiri kukureba nk'ikigabo. Umuntu aba yabahereye. Eh, igihe umuntu aba yaguhe Yaguhereye wowe wa Itariki mbesire ya we. mbere, ebyiri, eshatu, ukwezi kukarinda Hey. kurangira. Yego, mabuja. Nyamara mwaba muzi yuko ukwezi Nyamara kuri waba bushire. uzi ko ukwezi kuri bushire, ugatangira guhembera. Ceceka. Gahembwe n'abazimu wakimara. Wa mbesire we. Mabuja, uzi n'ikindi kibazo Mabuja, nashaka genda. kukubwira? Ngenda uri umukristo. Ziba mbanza. Ariko nta nubwo mwanansubije. Ziba mbanza. Mwari muri he? Mwari muri mwari muryamye, mwari Yahaye, yararyamye, yararyamye, yararyamye. Mabuja, nari nagiye muri nibature, ndi umugaturike ngenda. Ako mabuja, mubaze, ibaze umunywa tabi, umunywa rumogi, umunywa biyobyabwenge yagiye muri niba. Inde, inde? Urwo rusengero urumva rutahita rusenyuka? Komana yanjye. Batandukanye. Ati wa Usigare ari wowe wenyine, uyu nguyu agenda. Oya, uyu nguyu agende, aragenda. Kagenda ubaca yanjye. Ntanakurogeshe sha. Ugomba kugenda kuko wowe Yorogeshe. ugomba Kugenda. kugenda. Sibanuza. Urananiye. Wakimara we. Mabuja, nuko yakunteranyirije. Mwinsakuriza se kandi, Ni umwana mwinsakuriza. mwiza. Mabuja. Ni imbesire, ni induru. Mabuja, rero uyu mwirukane rwose, nta mico ye. Aba no kumbwira ngo ari ukuntu ngo azaca bose inyuma ngaho, nawe byumve. Gacika amatwi n'amabingo wanjye. Oya, reka. Mabuja, umuntu ufite inda iforomye nk'inda y'ikiko n'ubundi arya cyane. Yewe, ceceka wa mbesire Arya we. cyane n'ubundi mwirukane ariko. Atuma ntanahaga kuvoma n'ubundi ndavoma ariko simpage. Ko n'abana nabyeyi batansaza gutyo. Urumva wowe uri gusiza mabuja, wa gicucu. Igicucu ni bene wanyu wanyu. Umva rero nkubwire. Umva bakubwire. Umva. Kabwirwa inkuru mbi wanyu nuro. Niwe bari kubwira. Kabwirwa inkuru mbi. Tuza, mabuja akubwire. Abantu bakuye. Mabuja, tubwire. Ako mabuja, Mabuja, amaze mbwira, mbwira. Erega ikibazo n'ubundi ni byose nanabyita ko ari Ikibazo ukubera. ni uyu nguyu. Reka mbabwire ibyo Yego, mugiye mabuja, gukora. mbwira. Ubu Iyi rimwe mbesire mu kazi uyihorere. Wa gicucu, banza wumve. Jya mu kazi kawe. Gahabwa akazi n'akato. Wajya mu kazi Mabuja, kawe, mayibobo. ujya mu kazi. Irukana Banza imbesire. umubwire ibyo akora. Ugiye Banza kujya kumwivangira mu kazi kawe. Ugiye kujya kurangura. Mabuja, Yesu we, Yesu we, arayatwitse ayo ngayo. Ugiye kujya kurangura. Arayatwitse. Uyu Mabuja, nguyu ntabwo uri agiye kubyumva. gukubura hano. Mabuja, ntabwo nabona Mabuja, amafaranga reka yawe nkubwire ageze. ukuri. Reka nkubwire Mabuja, ukuri. reka Wareka nkubwire. sibyo? Sinabona Yegeranya biriya bintu byose biri hariya, urumva? Nkajya Nawe kurangura. agakubura, urumva? Nkajya kurangura. Karangura ubugoro wambwa. Mabuja, umva, umutwa irukana imbesire. Wakimara we, dore uko gifite Mabuja, n'ibizuru. iwabora na ruga. Ziba akaroga. Agendera ku gataro. Nibyo Ugendera twajyaho ku ni amaso gataro. y'ibirayi bya Gisenyi. Wewe ugendera ku Buri gataro. muntu wese ajya mu kazi. Jya mu kazi Uri kawe. kunyumva neza? Nyura hano ujye mu Dore igihe mwahereye. Ubundi bikoze nk'ibi ngibi umuntu aba yabikuye he? Wanditse. Mbaze nkubaze. Uzongera kumenyera? Oya, ntabwo uzongera. Uzongera? Oya. Uzongera? Wacicucu. Wambesire wamusiga. Wangegeraho. Kagenda uhinga wanjijiwe. Umva rero wakimarawe. Kamara imiryango y'iwanyu yose wanjijiwe. Umva njyewe ndikatabarwa urumva. Nagenze henshi mu Busuwisi, mu Buyapani, mu Bwongereza, urumva ni ahantu hamwe ntaragera urumva. Ni ahantu na hamwe nigeze ngira ngo mpure n'imbwa nkawe. Kandi ikindi cya kabiri. Oya, reka mbanze nkubwire aho usigaye. Iyo nza kuba nica imbwa mba narahereye kuri wowe tukimenya. Nanjye iyo nza kuba ndogesha mba narakurogesheje amaguru akajya agenda. Ariko kambanze nkubaze. Reka nkubwire. Kabwirwa inkuru mbi wakiyomanze. Wambesire we ntega amatwi. Umva nkubwire rero. Ubundi iwanyu muraroga. Iwanyu muraroga. Ntabwo turoga, iwanyu niwe muroga. Nyogokuru wawe ntabwo ajya aroga abantu bo muri quartier y'iwanyu. Aye mite ni bami. Kuki niki cyatumye ugira agasura nkawanjye? Isura imeze nk'agakono k'ibirozi. Iyo uri kureba nk'uri guhengereza nk'uwikopesha bamuhirimbiriwe. Gaherimbane na nuza na bene wanyu kugisa n'urusatsi rubi. Kimeze bipantaro. Rufite urutwe ruforomye nk'indiba, rufite urutwe ruforomye wagira ngo wagira ngo ni impande eshatu z'ikariso. Inda iforomye nk'indiba y'ikiyiko. Amazuru wagira ngo ni ibikobokobo by'amagare by'igare. Urumva iminwa reka se nakubwira wagira ngo ni kaburimbo z'inuza z'indugu. Amaso wagira ngo ni amaguru y'abanze nkubaze. N'amatwi mabi wagira ni imyenge y'inuza y'umutima. Abandi abana babaha uburere bavuka, we baguhaye uburere bwo gutukana. Kubera iki kigoryi mwana? Ase ubu ubona iwanyu narinze ko abwo wanyu bura ntabwo ushobora kubuvuka mu gace k'induba mwa. Induba. Iwanyu. Induba ni cyane ubundi biri mu biki. Ntabwo nababwiye ngo mukorope. Ewe. Mabuja wa murabure. Amabuja. Umva nyine mabuja. Mugire vuba vuba. Bayo. Reka nkubwire mabuja. Nubwo wanzanye, njye nanga gutegeka mu rugo rwawe. Yesu. Mabuja, kambanze nkubwize ukuri nawe. Nimba udashobora kuvuga ngo iki kibara kijye gikora ibyacyo nanjye nkora ibyanjye. Ubundi nkamwe. Kubita ingegera sha. Kubita igicucu cyo kabambirwa. Bikatabarwa nanjye baraye ngomba kuzajya nk'ababebesha. Umutako ndindira imvura, umutako ndindama w'ukwezi, imvura gumamo, umutaka gumamo. Abakozi bose baba babayeho neza mwa. Hoho. Umutako ndindira imvura. Byuzana ntabwo twabivuganye se. Ntabyibagiwe. Mabuja ntuma ndi iki gice cyabyibagiwe. Mabuja Mabuja arakugavura. Kagavure bene wanyu wanyu. Uramugavura. Wanjegeraho. Uko kimeze nk'inda uferomye nk'indiba y'ikiyiko. Wambya. Murekeraho. Mabuja arakugavura. Ndumva uri buzanemo ibirayi kuko ni. Mabuja warenzaho n'ibiro b'ibirayi. Urenzaho ayari ibiro bingahe? Wazi ibyo wandika. Kugira kugavuraho nka 500. Usanzwe duhawe ibiro bingahe? Ibiro kubera iyi nturi yongereye igifu cyayo akagikwetura yirirwa hariya mu gikari akora rikeri. Ibyo usanzwe uzana uyu mureke. Mabuja ushyireho n'ayo ari bukugavura. Genda uzane ibyo usanzwe uzana. Munsi ibirayi turabirira aho ngaho. Genda uzane ibiro bitatu. Ibiro bitatu. Genda uzane ibirayi. Mabuja ntabwo turi buhaga. Nta bishyimbo se? Ntabwo turi buhaga. Ibishyimbo atari byo nakubwira. Uyu mureke. Genda. Ituka hambirwa wanjye geraho. Mbesire. Genda mbesire. Genda mbesire wanjye geraho. Mbesire. Mbesire. Yewe ni mu. Iyo ujya se, giye ujya. Wanjye geraho. Iyo batakuntiza ngo tukahambirwa. Mabuja ntabwo njyana n'ingegera. Mabuja turajyana kugira ngo atakugabura. Nta mafaranga yanjye ubwo none mbahembera iki se? Muraha murabo kurya gusa. Watumye ingegera se? Ehe mabuja yampengeye ngeyo. Gahambirwa ntabwo wajyayo we. Wamuhirimbiri. Okay, ntacyo. Katujyana ariko nansakuriza ndamunobera mu nzira mabuja. Uno bande. Mabuja namuhekenya njyewe. Ubwo ndazana ibiro bitatu by'ibirayi, ibishyimbo, inyanya n'amavuta. Nakwiswe na bombo. Amavuta. Ibiro bitanu. Ujya he kuko nagutanze. Amasegonda tube tugarutse. Ziba nawe usangije. Zakumenyera nka ndagushota kikikoryo. Giye ujye se nyine giye ujya wo kajya mu kagende bose wanture. mbaze nimba njyewe batumye njyewe. Umva reka kumva reka. Kugira ngo bwahure mabuja. Mbaze nkubwire. Nakwica. Ziba, ayo ngaho pesa birakureba. Wowe uragavuka nanyuma wamubwiye. Se wangegeraho. Umva mbaze nkubwire. Wahita wigendera. Umva wangegeraho. Kambaze nkubwire ukuri. Uzi n'ikintu nimba twananiwe kumva. Ngo wangegeraho. N'ubundi wenda kandi n'ubundi mabuja mbaramubwiye. Mbaramubwiye kunyoherezanya n'ikimara nkawe. Ukora usakuza. Ukanyisha wambesire. Ziba, ahubwo mbona uzambuze umugati wangegeraho. Aba ubundi wazasubiye iwanyu mwana. Wazasubiye iwanyu. Wazanye n'iki kutazanye? Okay, ngaho reka tugende tubwire mabuja noneho atuma umwe. Wangegeraho. Tugende ahantu ngaho. Nk'ibi ngibi. Ewe mabuja reka kubita yongegera. Kubite cyane. Yongegera. Kubite. Kubita icyo gicuro cyo nicyo. Ubwoko ki? Ubundi mana yanjye ko. Mabuja. Mabuja. Harimo n'ubugome. Icyo ngicyo. Ibintu umuntu aba atunze nk'ibi bikabura. Icyo ngicyo nicyo. Kubita uyu.